ibihe byiza kuri mwakoze subscribe Vegas Comedy TV uri mu ngo abanyarwanda je skizo mu mipango icyongere mu nkuba umwami w'abagore tugiye kuba dutstreaminga rero hose turastreaminga kuri Instagram turastreaminga kuri YouTube turastreaminga ahantu hose hashobora kuba haba streamable uko niko dutange so ni kuri Instagram live ndaza kuza kuyifashisha cyane kugira ngo tubashe kuba twa kuri ikiganiro cyiza cyane kandi rero ngitomoye kirimo no kuri kwinshi nkuko nari nagiye mbibizeza turagenda duca mu makuru menshi cyane kugira ngo tubone ibyo tuvuga buriya nirinda kuba naza kuza kuvuga ibintu bimwe gusa hano hari umuntu umbajije ngo CEO Trump wamuvuga iki ntago muzi uwo muzi CEO Trump ntago muzi ariko gusa njambo n'indirimbo zanditseho CEO nabonye ashobora kuba azikora pare no mu rapper mwiza numva azi nyiri bo rya trap kabisa bya dande sindi umufana wa trap music ariko numvise kabisa nyine avuga kabisa CEO ni kongo bamwita ako nyina ngo muzi pe na washobora gusaga tanzi ariko nyine ndamuzi gutyo nyine tubirinda mwumva gutyo biraho ngaho Mureke kwanza kumbaza ibibazo ibyo ngibyo ngo runaka ngo mutuvuge oh ngo tubwire ngo uyu no ntaje umuntu ngira kumbaza ku muntu reka manze kwanza mvuge ngiye wibindimo ntaje umuntu ngira kumbaza ku muntu mwoka byarama mwihangane pe ari ngo buhungu bujya buza hangaha ari ubuhungu bujya buza hangaha ugasanga karacyaba muri ya mageto bituma basutamye ugasanga karyama kuri matera simple ariko karahangaga ko kabuye 2 megabyte nako karimo karandika tubwire kuri runaka kwera kwenda basangira itabi cyangwa se nda basangira ibimogi tubwire kuri runaka tubwire kuri runaka hari utundu tumaye bo mukomeza kugenda mumbaza aho mugatuma nubundi ngewe ntakazi iki ntakazi umwanya wanje ntakaza umwanya w'abantu ari warankurikirana kwera kuri murambaza abantu b'inzererezi gasi ndagira ngo utangire ikiganiro cyacu tutavuga kuri abo bantu b'inyagasozi mayibobozo ugiye kumbaza kuri mayibobozo zose ntago nabasha kuba nabivamo ngewe yese umutwe wanyu urakora bingana gutyo ku buryo ushobora kumenya mayibobo n'inyagasozi zose izimwe na zimwe mbanzizi indi ntago mbanzizi abantu bo mura requestinga kuza kuri live yanjye ndabizi neza ko ndaza kuza kubahereza umwanya ariko mureke kwanza mbanze mvuge ese murashaka ko mpera kuki mu bantu mushaka ko ntangira ibyo mushaka ko ntangira kuvugaho ni ibiki kugirango ndebe ko turimo turajyana cyangwa se wenda mukeneye ko ngira ibyo mbabwira murashaka ko mvuga ku biki mwandika ngo muri comment murashaka ko mpera ku biki mvuga ko mfite ibintu byinshi cyane byo kuvuga ariko kwanza ndashaka ngo menye mwebwe mukeneye ko mvuga ku biki noneho nze kuza kugenda nungikanya mu n'ibyanjye ngewe nateguye kuza kubabwira kandi icyo mbabwira icyo mwoka byara ndumwe mu bantu ku isi batajya barambirana iyo ndambiranye murambira ngo warambiranye va kuri live mpita mvaho nkata nigendera uko ni kumora kuko hari iyo umuntu ashobora gutekereza ko arimo aravuga ibintu bizima ariko abantu bamurambiye ukamera nka daboje uwo mu daboje wanyu ejo nabivuze abantu bagira ngo wenda ngo nukweja umu daboje yagiye kuri stage yahawe indirimbo ebyiri bamaze kumuhereza indirimbo ebyiri zo kuza kuririmba ubwo ndimo ndagenda ninjira zasa rero ngenda nsondeka mutuntu aho ngo natangiye kwinjira mu makuru iyo umunyabwenge bamaze kubyumva ko natangiye kugenda ninjira mu makuru taya uwo mu daboje yahawe indirimbo ebyiri kuririmba indirimbo ebyiri bamaze kumuhereza indirimbo kuririmba indirimbo ebyiri umuhungu aragenda araziririmba akimara kuziririmba ahita azanamo n'iby'ikirundi ashaka kubwiriza ashaka kuvuga n'iby'amatora yo muri Congo ako kanya biba ngombwa ko uwateguye igitaramo ahita amubwira uti uwo muhungu muvugirijemo utuntu tw'utumariye uwitwa DJ Philipita umwe mu bantu ntemera cyane ndetse nsubiyemo umwe mu bantu ntemera ntihagire umuntu uza kuza kuvuga ngo navuze ngo DJ Philipita mu bantu ntemera ndetse ntanakunda siba Philipita simukunda sinamwemera ariko ikintu yankoreye cyo cyari sawa cyane ako kantu muze kukarikodinga mugakate mugasirikira ahantu hose ndabizi nicyo kintu kiba cyamazanye ahangaha izindi nzerere zizo mba naze high content ahangaha barimo bararikodinga byose baraza kuza kubya uploadinga nta kibazo kuri yewe rwose umuntu ushobora kuba yamboneraho umugati umuntu ushobora kuba yakira ku bwanjye iyo ni riziki ye Mwenyezi Mungu usema kwamba ukitafuta riziki tafuta na wengine wapate muvuge ngo amina yes abantu barimo barambwira ngo bimheze bite nababwiye ngo mureke kwanza maze mvuge ko ibyo byo double j ikintu Philipita yakoze ni ikingi
yahise agenda azifata double jail maravuga bwa bugambo afusubira mu ngo bugambo kwera ko yari yasinze yanamwe n'ibindi bintu by'ibitabi nazi ibyo ari byo uzicyo ni ibintu by'ibitabi bashyira mu bindi bipapuro ntaga ari itabi byatama Rwanda icyo cyo rwose najyagarara ntaga ari itabi byatama Rwanda noneho double jail ashaka kujya kubwiriza no kuvuga iby'intambara zo muri Congo witwa Philipita abashyizemo iki abashyizemo bya iboro bya DJ nyine bajya bashyiramo ngo DJ Philipita akajya kubita mo scratch DJ Philipita aga kubita mo scratch na gaswera mama bana yagasa ni umurundi yamaze kubona ko bamukubiza kantu nkako ngako ahita avuga ati ibintu birakomeye cyane ashaka kugira kwigira ikintu buri ya double J yashatse kugira ngo afunge utuntu tutugumi ahita yibuka ko atari Burundi ikigari nta muntu ukora urugomo arongera aracururuka ibintu bagiye bandika ku mbuga nkoranyambaga zabo z'i Burundi n'ibiki byose ni ibikwereka ko iyaza kuba ari nko mu gihugu cy'u Burundi bari guhita ngo bazamuka utuntu tutugumi umutuzo rero mubona bagize kuriya nuko babizi kiwacu nta munyarugomo uharangwa ibyo ngibyo nabyo rero akaba ari nabyo bintu bituma nkomeza gushimira umukuru w'igihugu cyacu nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame kuri uyu mutuzo ndetse n'ibi bikorwa by'urugomo yadukijije akoze ukuntu kera sha ojya kuntu kabona ngo batafugenye ngo bagiye kuri stage i Musanze ngo bakubise abafana bakubita ngo biki n'ibiki abitwa ngo MOP rimwe bigeze kugenda i Musanze abitwaga MOP bigeze kujya Musanze bamaze kugera Musanze baragenda ngo ntibabahereza amafaranga yabo bahita bafata uwitwa MC Jalili ngira ngo wenda abantu barahangaho bazi bya showbiz barabizi ukoraga kureba kweri se Musanze baramufashe baramwata MC Jalili urumwe mu bantu bari badu urumwe mu bantu bari badutumiye ahangaho i Musanze none ntago mwaduhaye amafaranga yacu mwatwambuye turakumanuka ni Kigali aho kugira ngo bavuge ngo MC Jalili twamumanukanye Kigali muri interview bakoreshejwe n'uwitwa David Bayingana na Kamishi kuri Radio Voice of Africa uwitwa Warose niwe bahamagaye barahamagaye uyo Warose bimeze bite siko amakuru atugeraho avuga ko uwitwa MC Jalili mushobora kuba mwamumanukanye Kigali kubera ko mutigeze mwishyurwa bimeze bite uwitwa Warose ni tabi ryinshi nibindi byatsi ntazi bindi ariko batumura nabyo bakoreshaga muri icyo gihe ariko maginga ya ngaya abahungu bose ba MOP bakaba bari hakurya abahungu bose muri MOP bakaba bari hakurya abahungu baraha n'abakobwa ndabizi babyumvise iyo mvuga ngo hakurya ndabizi muhita mwumva ibyo mvuga cyangwa saho mvuga murahazi hakurya so Warose abaravuze ngo yo man umuntu bita MC Jalili ngana turamufite iki n'iki twe twahise tumushimuta n'iki n'iki ariko turamufite nyine n'iki n'iki natadohereza ubukaroga icyo gihe amafaranga ntabwo bahitaga ibiceri bahitaga ngo ubukaro natadoha ubukaroga cyo nyine twe turakomeza tumushimuta n'iki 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 mu minota itarenze 15 amagambo muhungu yavuze bari bamaze kugira ahantu MC Jalili ari mu gihugu cy'u Rwanda nta muntu ushimuta mwogamba nta muntu ushimuta mu minota itarenze 15 abahungu bakabera bari bamaze kubageraho ati twari tuze kureba uwo muntu mwafashe bugwate nyine mwashimuse nk'uko mwabyivugiye mu yindi minota 15 bari bamaze gukurwamo inkweto barimo baragenda musururu moja berekeza ahantu hari panda ga ari mugende gake mwabana ibyo ni ibintu byabaye ku manywa y'ihangu isaa 8 z'amanywa ujye ureka ababana bajya baza ahangaha kuri no mihanda bakaza ngo bazi showbiz n'ibiki byose ukababona ngo abitwa ngo ba Godfather ngo bajya bakora ngo za space bakaza bakirirwa bivovota akuzeja kwegi ibintu twabitangiye kera uburyo dukoramo inkuru ugenda umuntu ushobora kwivugana mu gihe kingana n'amasaha 10 nimo ndivugisha kandi nkavuga ibintu biri ku murongo bitondekanyije neza cyane aparizima yibobo zo kuri za Twitter ngo ni ba Godfather
kaza ahangaha kaga hostinga abantu bagera mu 10 kagenda gatuka abantu kabasuzugura kagira gute njewe nta muntu njya nsuzugura ariko iyo ushatse kunsuzugura no kunyirwa kunsuzuguye ako kanya mita nguruka nikoje nkora eh ntabwo ushobora gusuzugura noneho ngusuzugura umukire wanjye ubwo ndi umwe mu bantu ku isi bafite abakire benshi cyane mfite abakire benshi cyane ariko rero ntushobora gusuzugura umukire wanjye ngumucisha amazi mu nyagasozi n'inzererezi mukora nizo space zimara umunsi wose uvuge ngo nshobora kukorohera ntago bishoboka n'ubu mu rugero ntago umuntu ashobora kubyuka mu gitondo ngo avuge kuri coach Gaeli nabi kandi coach Gaeli uwo muntu adashobora kumusubiza muzabicunge neza ibi bintu yewe nimba mbivuze nkaba mbeshye ndahita mva hano ndi hano mu Bubiligi I Bruxelles ngere I Kigali na amasaha 8 nimara kugera ku kibuga cy'Ikanombe ku kibuga cy'indege cy'Ikanombe ndahita nkuramo umupira n'uyu mudigi wanjye uremo ni pantaro n'akaboxa nambariyemo imbere n'akaboro kanjye ntangire kugenda ngere mu mujyi wa mu mujyi hakurya noneho namba yubusa n'akaboro kanjye kagenda kanagana gutya ngere mu mujyi muri gare nongere mve muri gare ngaruke wacu igikondo mite njya kwidamira kwa mukecuru sinzongera no gufata geto rwose ndahita nsubira mu rugo umuntu bita coach Gaeli naramuka agiye hariya ku muntu wa muharabitse akamusubiza ibyo bintu nzahita mbikora yewe nzava hano mu Bubiligi nerekeza I Kigali kuri airport Kanombe mita namba rusa akukanya right away nkahita nigira mu mujyi n'amaguru wa migu n'akaboro kanjye kagenda kanagana gakeka n'uyu mudigi urumva ni ibintu bikomeye cyane kuba umuntu w'umugabo yarabishetera ariko yewe ndabyemeje cyane cyangwa se undi muntu ushobora kugenda akajya kuvuga ku mukire bita Jimmy Ntare umwe mu bantu babagabo mubona rwose bafite icyitwa imbwa y'amafaranga afite ikintu bita ubwatsi bw'amafaranga uyu mugabo bita Ntare Jimmy ngira ngo mwaramubonye niwe wabaye best man mu bukwe bwa The Ben cyagiye mu gihe cyo gusaba no gukwa ngira ngo ntabwo dukunda bitondekanya ejo nabwo aha namaze kwinjira tayari mu bukwe bwa The Ben ejo rero abantu benshi bakomeje kubaza ngo kubera iki umukire bita Ntare Jimmy atigeze ari kuki atari we wagiye gusinyira The Ben mu rusengero reka nze bibasobanure Jimmy ni umudive amategeko n'amahame agenderaho n'aya kidive ntabwo yemerewe kuba yajya mu rundi rusengero akajya gukoramo n'ibikorwa nk'ibiriya nyine byo gusinya no kugira gute no kuzamura amaboko cyangwa se kugira gute oya niyo mpamvu byabaye ngombwa ko hakoreshwa Tom Close n'inshuti ya hafi kandi magara y'umuhanzi w'icyamamare bita The Ben utarigeza ntumira mu bukwe bwe niyo mpamvu Tom Close yakoreshejwe kugira ngo Jimmy atabangamira nawe imyumvire ye cyangwa se wenda atabangamira uko yumva iyo bukamana rye uko niko byagenze so abandi bantu bashobora kuza ahangaha bakavuga ibintu ntazi ukuntu bimeze abantu bakaza bakavuga ibindi bintu ntazi ukuntu bimeze n'ibiki byose sinzi impamvu rero umuntu ashobora kubyuka nka mu gitondo akavuga uti hari umuntu utsembuye stories zivanga vanze nyine ndimo nabavanga gake kugira ngo nihute ntabwo nje nshobora kuza aha ngaha ngo ngiye ngo mvuge ibintu bimwe mbisubiramo niyo mpamvu ngomba gukubwira uri umuntu mukuru uratekereza ufite ubwenge niyo mpamvu njyewe nkunda kubwira abantu ngo use your brain when I'm talking koko ngiye mvuga ibintu biri mu bwenge bwinshi bisaba rero ko ukoresha brain yawe igufashe gutekereza ntabwo nshobora kuza aha ngaha ngo ntangire ngo usobanure sindi umwarimu w'imibare ngo nagusobanure ibintu byavuye aha bigera n'aha ngaha so you gotta use your brain ukangurikirana iyo udashaka gukoresha ubwonko wumva ibyo mvuga bikeya nyine ushobora kuba wakuramo utabikuramo ugahita wigendera so niyo mpamvu rero nababwiye ngo umuntu bita Ntare Jimmy muyumbu umuherwe nabonye ku isi ufite amafaranga twahuye n'amaso Jimmy ashobora kuba arusha Bill Gates amafaranga impamo ya mu ibi mbabwira niko kuri niko bimeze
Eh, ashobora kuba arusha Bill Gates amafaranga. Kano kantu mubeho mu kazi, mugende munabizi yuko ashobora kuba arusha Bill Gates amafaranga. Ariko se kugira ngo umuntu abyemere, the Ben siwe mu Nyarwanda wa mbere ku isi ukoze ubukwe bwiza cyane kandi munahenze. Nubwo nta butumiwemo. Ufite gusanga wenda ni mpamvu nta butumiwemo ari ukubera ko wenda bwagagombye kuba bwiza kuriya. Ayo mpamvu nge wenda ntaberanye n'ibyiza nabyo byashoboka nawame. No, hano hari umuntu umbwiye ngo ngutubwire ku byo uriya mukongomani ufite inoti. Mureke mbisubiremo kandi ntihagire umuntu uza kumfata nkaho wenda ngewe ntago njya mbera sinjya menya no guca ku ruhande. Mu recording kano kantu ndabibasabye mu recording. Mumbwire niba mwamaze kuba ready ku recording kano kantu nkavuge neza muhite mugafata mugasabagiza ahantu hose. Ndabibabwira neza uko mushaka kubyumva. Niba muri ready ku recording mumbwire mwabikorcha. Niba muri ready ku recording mumbwire mite ntangira kubikora mwabikorcha. Niba mutari ready nabwo mumbwire nkomeza ku kindi kiganiro. Ubwo muramu dushaka kumva iki kumva ibyo mbabwire. Muri ready ku recording ndagira ngo mbabone ngo muri comment. Muri ready ku recording mwabikorcha. Muri ready ku recording mumbwire cyangwa nikomereze mu zindi story. Ubwo ndabona mutari mu munachiro comment. Bari ready niko barinditse bari warandika ngo bari ready abahungu n'abakobwa banje bari ready. So natangi mushiro record sasa natangi uyu mu profete ngo ni profete Joshua uyu ni umuskama ni umuteka mutwe biriya abari marakora ni ukwigura ndetse no gushakisha abana b'abakobwa bo gucumita bagira ngo agira ngo ababeshye abagaragariza ko afite ibiceri. Ariko rwose uyu mu prophet Joshua ni umuteka mutwe ni umuskama nta nundi murimo akora uretse wenda ibyo kubeshya abantu bari baba diaspora ababeshyanga arabasengera ngo arabahanurira ngo aragira gute. Uyu ni umuntu MC Nario yizaniye amukuye hiryo ngiyo za Kongo na za Goma araza aramubwira uti kwa kugaragara nk'umukongomani cyane ugomba no kwitukuza kugira ngo ujyukanga uyu genda utire udukote uze wijugunyishwa udufaranga. Ndagira ngo niba mwabonye muri video yo kwa The Ben ari marajugunya amafaranga The Ben yamurebye gutya kajya abona tishayega n'agasikama. Umukire bita umuherwe mu yumbu Jimmy Ntare igikoko umwe mu bagabo bafite amafaranga isi itigeze itunga. Umugwiza atunga nemera. Mu yumbu Jimmy nawe yamurebaga gutya ari marajugunya turote twa bitanu aravuga ati uyu ni umuskama. Biriya rero uriya mu profete ngo ni profete Joshua abari marakora n'ugushaka kwigura gushaka gutwika kugira ngo ajye yicumitira nta bindi abikorera ni umuskama. Ibi ndabibabwira ntabwo ari ushira amezi abiri umuhungu ataramuvumbura cyangwa se ngo bamufunge. Ni umuskama, ni umuskama mubeho mubizi. Niba abantu birirwa babeshya ngo babeshya abadiaspora ngo aramuhanurira abadiaspora nabo sinzi ikintu cyababaye. Niba Imana yaragiye igafata ubwenge bwabo ikabujyana ikantarangiye, niba ubwenge bwabo Imana yaragiye ikabufata ikabujyana ahantu bita mu gashekero simbizi pe ikigoryi nka kiriya kitukuje gishobora kuza kikagusengera kikakubariza ku Mana gute. Imana ko yaturemye ikavuga uti mwabantu mwe ndabaremye uko nkuremye nuko nguko uziyakire uko nyine uremwe kuko uremye mu ishusho yanjye apana kujya gushyiraho mukorogo ngushyireho n'ibindi bintu n'ibindi ibintu by'ibyanwa byamaze kuza mu bwerezwa bimeze nk'ifumbire y'imvaruganda nk'uko abyara. Uyu ni umuteka mutwesha uyu we ni wewe. Uyu ni umuteka mutwe nyemusinari wamuzanye na hame hamwe tumutwika. Ariko uyu ni umuteka mutwe, ni umuteka mutwe. Ntihazagire n'umuntu wumva ko ngura muhungu afite ibicari ni igisikama kiri aho ngaho. Nashaka ko umurimo w'amaboko akore ibi byo kujya byuka mu gitondo akajya kwibonekeza aho yibonekeza. Ni igiteka mutwe we yokoye we profete Joshua ni umuteka mutwe we nuyebaba we mana jagasa. Ni igisikama, ni umuskama mubeho mubizi. Ntabwo mwembuza n'ibyuka mu gitondo umuntu araje yitukuje agahaza agahita avuga ngo ngewe ngo umuprofete wa hema beranyo profete agusha ako mwe ako mujya mukinisha Imana, mujya mukinisha Imana mukagira ngo Imana ya kera y'Abisiraheli siyo Mana y'ubu. Imana buriya sha
yari ukuntu ireba umuntu akomeje gusikaminga abeshya ukajya kubona ukabona iragutamasha ubu urakinisha imana hari abantu bakomeje kugenda bari kwistinga ahangaha kuri live bashaka kugira ibyo bavuga reka nze mbabwize ukuri umuntu ndibwemerere kuza kuri live yanjye akaza kuza kuvuga ibintu abatazi avuga ibintu byo gukorya cyangwa se ukaza muri account itari yawe ndahita nguha amabere ya nyoko wallahi warasul n'ukuri kw'imana ndabirahiriye imbere y'imana kubera ko narababwiye ngo hari ukuntu umuntu aza aje gutegura ikiganiro kigira ngo ahereze abanyarwanda ibintu bizima bagakwiye kwicara bakumva hato na hato bazajya bavuga ngo Jesus kizo mpango yagiye live abagiye kuvuga amahomvu gusa oya none ahangaha ndashaka kuza mbaganiriza ibintu bizima byubaka mugire nibyo mukuramo nk'ubu ngubu ibintu bizima amaze kubabwira nuko uyu mu prophet Joshua ari umuteka mutwe ari umusikama mu mwirinde mu mugendere kure aranitukuza sicyo cyarumwebwe Wati dawa na mara requestinga kuza kuri live. Umuntu uri buze avuga ubusa sha. Umuntu uri buze avuga ubusa. Mana nyagasani. Uziko arukuno twatumo turavuga gutya tukarusha aba pasteli babwiriza ku cyumwe. Arukuno tuvuga rwose ugasanga turusha aba pasteli babwiriza ku cyumwe. Abapasteri babwiriza ku cyumweru simvuze ngo ni bose bamwe na bamwe ni abateka mutwe so kubera ko ari abateka mutwe rero ari n'igihe bavuga ibintu bidafite pfura ruguru kandi nabyo tukabyihanganira kubera ko ngo biyise abashumba b'Imana abenshi ni n'abateka mutwe rwose mujye mubaho mubizi aba bapastoro abenshi ni abateka mutwe ntihazagira umuntu ubeshwa cyangwa se ngashukwe abenshi naba pastor na abenshi mu pastor naba teka mutwe nibyo nababwiraga hababwira nti rero ahangaha ku mbuga nkora nyambaga hari utwana twaretse turaza turisanga bagira ngo wa mugani ngo twege ntitukibasha mbona arimo rakamenyero ari ukuntu ubona umuntu ashaka kukumenyera akagira ngo wenda mu inshuti cyangwa se wenda akagira ngo kukumenyera nibyo byatuma atwika yewe kuri yewe ntabwo bishoboka uramenyera gato gusa bita ngutumbageza barawe bita ngutumbageza rwose nuko nkora nuko kandi nisanze rwose mwoka byaramwe mujye mumbabarira mu byihanganire nuko nisanze iyo umenyereye gato mita ngutumbageza uko niko nisanze kandi ni nako bizahora nta mikino yewe gira habe na gato hari abantu barimo baragira ari abantu barimo bararequestinga kuza kuri live hari abantu barimo requestinga kuza kuri live reka nabo mbareke ndebe icyo bashaka kuza kuvuga kuri live yanjye kuko nababwiye ngo ndaza kuza kubahereza umwanya Hello? Hello? Uyuwe, ekamite mukura wako werako yagize hari umuntu uza kuri questinga just kujya kuri live y'umuntu kugira ngo abone aba followers abonamo babaho kandi rwose imana imbabarire kuba ako kanya mita ngutumbagiza rwose abonabo babaho cyane umva reka mbaze babwire umukire agiye live kandi murabizi ntabwo nshobora gukomeza live umukire n'abari live ndabanza nkajya gukurikira iby'umukire